umugabo acwara umukobwa umukobwa wari wese akunda kubona umuhungu ukundwa nabandi bakobwa choma maresha sana nizo business rya business yes abamota bose bavuga ngo sana kuri sana moted ibintu nk'ibyo nkibye ufite sana moted ariko bari na fresh niyo umuntu aje nka gutya hano nabakunda mucoma ariko bavuga bati business nimbe hari ngomba kuzayiteza imbere yego ubwo ngubwira hagana hiyo sana moted bo dufite location nyinshi hano mu murwa na za Rubavu Rubavu dufite byiri Musanze dufite imwe na hano fite murumva ibintu rwego biri hose bari ambo ariko ntaga ari ngiyewe n'icyo sanku bihagarariye ariko turi dafite ufite aba partner ya mukorana ufite track cyashya tubaye umwe i track wayisoye mu gihe abantu benshi batatekereza ko wagira ayo maranga mutima wari umaze iminsi wibasigitse nagore byata cyano niba ubaye umwe bya biri bya Eric wabaye Sandra niba ubaye bya Eric wabaye Sandra niba wahinduye imyumvire ugiye gukunda abagore noneho bimeze bite Peter ubona nibasira abagore koko bro nyine abakubica erega nta muntu uvuga nawe umugore bro amafuti yose waba bafite ubundi ngo uruvuze umugore ruvuga umuhoro cyane kwavugara rero ubugomba kubihorera bro oya nago tubihorera uzi ko icyo umugore ashaka ni imana ibigishaka none se tumusupportinge mu mafuti kandi icyo umugore ashaka ni imana ibigishaka nge mbona nta mafuti umugore yaje umugore ugira amafuti oya model women za rukundo baba bafite amafuti menshi rimwe na rimwe nka ba brothers babo rimwe na rimwe hari igihugomba gufata iyo nshinga no kuvuga ati he ujyubana ujyo nabashyira akanyafurime na mubwira atariko izi nzira mpa muri kujyamo rimwe na rimwe ntabwo ari nziza kuko iyo urebye ubushakashatsi bugaragaza ko abakobwa benshi muri model women bafite depression cyane ntabwo bishimye cyane cyane usanga nk'ubungubu usanga umukobwa umwe afite nk'aba ex tan bisobanuye ngo arafeeringa somehow kubera ko niba akundana n'umwe bigafeeringa wa kabiri wa gatatu wa gatanu akajya gushaka umugabo already afite nk'abagabo aba ex nka 20 sinibaza ko natwe ba brothers nkatwe tuba tubakiringa tunabakunda nubwo kabone batekereza ko ngiyewe mba ndi kuba mbanga ariko ntago ari byahubwo ndabakiringa kuko mba nzi neza ko nanjye ubwanjye ntago nifuza gushaka umugore umukobwa already ufite aba ex nk'ijana usigaye ubibona no kuri social media umukobwa asigaye bari proud yo gushaka yo kuvuga ati ngo ku munsi yaryamanye n'abagabo 20 ariko experience ni ikintu gikomeye kucyo wanga abagore bafite aba ex benshi no mu kazi ugiye abantu baravuga ati wagakoze imyaka ingahe experience ira matari ntabwo ari byo kuki utarabona udahura n'umuntu wabibayemo ngo ajye amenye iyo habaye ikibazo runaka uko akitwara icya mbere byapfiriye aho icya kabiri umuntu ntabwo bizongera gupfa ufite experience man so reka nuko mbabwire mu kuvuga ngo umugore cyangwa se umukobwa ufite experience umaze kuryama n'abagabo benshi hari akantu k'umusemburo kababamo uri kubyumva so iyo ahuye n'abagabo babiri umusemburo ntagongera gukura so bo kuzagira indi connection n'abandi bagabo bazakurikira iyo ni fact ntago ari ibyanjye ubivuze ahubwo niko niyo abagabo ariko babigaragaje so bisobanuye rero ko bisobanuye ko rero ushobora kwibaza nawe wibaze uramutse ushatse umukobwa umusemburo tayari wararangije utagikura kugira connection n'umugabo wenda bazabana kuvuga ngo umugabo wa gatatu ntibaba bakundana ubundi umugabo wa gatatu kuzamura ubundi ewane hari ufite amahirwe menshi yuko uwo mukobwa ntabwo yagukunda abagabo bo bushakashatsi bavuga ngo iki iyo bahuye n'abagore benshi kuvuga ngo ukavuga ngo babigenda bite so ubundi rero abari master key cyangwa yes uranabivuze neza so ni ukuvuga ngo abagabo nta connection yego abagabo twebwe babyita ko nyine ari ok ubundi umugabo ni kugira experience umugabo wagira experience yes reba impamvu umugabo bikeneye kuba kugira experience nta mukobwa n'umwe utifuza umuhungu uzi gutereta ngira uzi kuganiza umukobwa sibyo uzabyitegereze neza abasore batazi gutereta iyo ari gutereta umukobwa wa mbere akenshi ntabwo bamukunda kuko hari ukuntu avuga inkuru cyane akajya kuvuga inkuru z'iwabo akavuga uburyo afite ibipangu birebire ntabwo azi gutereta kumbe ni ka experience gake ni ukuvuga ngo rero umugabo acwara umukobwa uwo ari we wese akunda kubona umuhungu ukundwa n'abandi bakobwa uri kubyumva ariko bitandukanye na nature y'abagabo twebwe turi abantu ba dukunda ikintu kibi cyanjye njyenyine kuko
ndi proud mba proud yo mfasha umukobwa nkamugira umugore wanje nkaba nzi neza kupita nagamuzi ntaka zino kureba mu ndaye nagahazi nagaze nibibero bye nundi nibwo nibyo binshimisha kumva nyine ndi proud kuvuga mfite umugore mwiza kabisa w'imico myiza rero kubera iki tuvuga experience y'abagore twayishyize mu kuryamana n'abagabo kuki yabagabo twayishyize mu kuryamana n'abagore tukayishyira mu gutereta actually twa nubundi na yari yo kuryamana n'abagore so nokuvuga ngo umuntu muri make umugabo nyine ubwo utazi gutereta utazi kubashobora kujya mu gitanda ngo atware umukobwa mu gitanda atashobora kumugezayo ndetse atashobora no kuba yanabikora neza no ubizi cyane already rero ba wa feelings ubizi cyane birenze urugero rwose nibisawa cyane ku wabo icyo nico nziza nze kuba nta na kimwe kabisa neza yes babusha niyo mpamvu tumukwe vubeze mu video heka rwo nzata umukobwa rero udafite experience wamubonye niwe waririmbiye indirimbo no actually rero hari ukuntu muri gutekereza ku indirimbo ari y'urukundo ariko ni indirimbo ni gospel woya ehe n'umva neza gospel nakarimbo kesa na mbandi ni indirimbo y'Imana mbavuga ngo okay bundi ndatangira ngo sinjyamarana ni baby kabiri ndindaya Menyaruko nabatijwe na pastor misa Gospel zira ariko no ni gospel buretse mana nge nawe tuba yumwe ibyisi nabisi ntibivamo uri kubyumva n'uyu marana ni baby kabiri ngo niyo mico watozwe na pastor ngo nuko yakatijwe na pastor misaya ngo nindaye none se kagato kikamire gukomba gahora gahinnye ubwo niwe hanabwo ntabwo uzakomeza ureshya reshya gusubirayo ah buri harukuntu wa uhitamo nibyo bita gukizwa iyo ushobora kuba waragize imico mibi ariko ukavuga ati urazi I think nicyo gihe cyo kuba hafi y'Imana rero indirimbo ni ya gospel uretse kona nanone kubera ko abantu ndirimbira cyane cyane abantu abafana banje nyine ntago ari ba Israel imbonye so uko byamera kose abafana banje barashaka kureba nyine abakobwa nyine bari se no gospel video y'ukuntu yameze so irimo ama baby byo ngibyo kandi urabizi ko abagabo nyine twese twikundira ibintu bimeze kuri ariko pita uko ni gihe ureba bimihanda bari abamaze ukavuga uterekana igihe muri gospel bo bataramenya dore hari ikindi kintu badari n'ikindi kintu abantu batabigira gutyo usibye ko ko jambo nkavuze ndetse guys reka mbabwire promotion iragoye cyane ariko nakubwiza ukuri aka kanya hari abantu bari gupostinga kara ka video kubera ko batashatse gukunda indirimbo gusa ariko nta nigeze nanababwira ati please mu share ingira indirimbo kubera ko nyine ari kubonamo iwe imitoso imitoso so rukuvuga ngo rero sometimes arije dushiramo karakantu mu rwego rwo kugira ngo indirimbo inyorohere cyane ubutumwa bugeraho ngo igere in message kwanze igereyo ni gospel of course ariko na promotion igijyana muri promotion akabaraga ka satani eh buriya buriya kuvuga nka video ya irimo hari yatureba akuka gospel buriya kuba Trump era ba president ntagaruko nyine yari umuntu nyine wadanje cyane muri America mu bande ariko yarazi neza ko promotion yubwira ngo abe president bamumenye bizamugora cyane kuko hari abandi bari bafite already bategeka media bayiyobora bayikontrola rero yagombaga kuvuga yari amagambo ari controversial abantu bo bajye bayafata baya postinge bari kumuseka ariko still byamuzamuriraga izina so muri urwego rero rwa video ntimwijajinge cyane guys abantu muri kutureba ni mu buryo buri strategic nyine bwa promotion ishobora kunyorera ariko ubundi ni aka gospel ariko ubundi ni gospel kabisa none se hari ibintu ubundi bibiri bitajya bijyana kuba wabona urusenda ruryohereye biragoye ari urusenda kubona umuntu uririmba gospel adakijijwe bibaho cyangwa urakijijwe mbo nge ndakijijwe ahubwo gukizwa sinzi uburyo abantu bajya babireba cyane bakenshi abantu bajya bibeshya ko kuba ukijijwe ni ukujya mu rusengero buri cyumweru cyangwa kuwa gatandatu cyangwa kugenda ufite akazi urabona nka media yarakijijwe aravuga ati ibintu by'imizi cy'isi ndabiretse ndakatiye ibya media ibyo ni birebire ubwo kuva ari birebire wasanga nabizi urumva aba iriya actually ntabwo ari ukuvuga ngo ndamuzi cyane ariko biriya bintu byo mbidutaho cyane byo kuba ubu ngubu ari gukizwa cyane kuko iyo nkoze research gatoya gusa nkanje nyine ndi red pill coach nyine nzi nature y'abantu ndetse nzi nature y'abagore igitsina gore cyane n'abakobwa medi rero
igihe amaze mu rugo ntekereza ko hari ubwo abagabo benshi bajya bashaka guhindurwa n'abagore atari ko bameze. So ugashiduka nk'urugero ukunda inzoga usanzwe nk'inzoga wamara gushaka umugore ukabate reka nzihore nzivuyeho, ariko nyamara imyaka uko ije imyaka itatu imyaka ine kaka uriwe n'ubundi bikanga ukaza kubona urugo wacu ari ntago rutuma urugo uhindura utari, ahubwo buri urugo rwakabaye rwiza ukaba free ukabenjoyinga. So rero ubwo umugabo agasanga urugo rwaramufunze rwabaye nk'amapingu nago ntago nyine ari free kuryo wakwenjoyinga no gucinya mu mugore wawe ukaba uriwe. Oya nabivyo cyo wenda ntago ari cyo ukibera uri, ariko nk'urugero hari igihe umuntu agera mu rugo ugasanga batangiye kumbuza ati ngwa ngo Peter ngiye ntago mukunda Peter, aba bantu ntukajye ujyana nabo ya kwa kujya guciringa n'abantu rimwe na rimwe bifite bimekinga sense batari beza n'ubundi nk'umuntu ukijijwe ntago ari byiza kugendana n'abakobanye. Ibyo ndabyemera nje n'ubundi point yange ariyo kuvuga ukuntu ndi kuvuga ku kibazo cya media wenda ndi kuvuga ngo ababyumva tuzagera amahirwe ntazasubira inyuma. Yes nanjye icyo nanjye ntekereza n'ukuduta gusa ariko nkabitekerezaho nka n'icyo abantu nkavuga ati koko niba Graffred koko yarakijijwe byanyabyo byanyabyo ari wabyikuyemo ari byamuvuyemo gukizwa rwose azakomerezaho ngo anabifate, ndetse niba n'umugore koko yaramu ari we wamuhinduye ndetse aza akihangana bigasanga ari uwa ari azabikomeza ari kubiramenye ntazabe yari inshingano yo guhinduka kuba umukristo kubera amapingu den igihe cyazarangira. Reka mucoma tubwire hano abantu bakura indirimbo ye n'udusoze ubwo turakomeza kuyibereka abantu kuri Kiss Motive. So indirimbo iri kuri YouTube tubaye umwe. So please abantu bagende bay supportinge hirya no hino ndabakunda cyane kabisa. Nibyo ngibyo. Respect itwa Mucoma YouTube channel ye itwa Mucoma sana. Mugende mwishake track itwa tubaye umwe ni gospel. Izo kera bari yohera mwisharinge ni shuti zanyu murebe ukuntu umuntu ashobora gukeza abami babiri cyarimwe. Ariko mukure mu butumwa bwiza. Ariko abantu bwire ko YouTube yagarutse. In fact mushobora no gukomeza kureba ibiganiro byacu kuri YouTube channel yacu The Choice Live kabiri and mugere mukore subscribe mu supporting mukoje mukomeza kubona ibiganiro byinshi plus mugere no kwifotoza muri DD Studio man bagira amafoto meza videos nziza bakorera mu mugi kwandamaje kuri etage kwandamaje muri etage ya mbere ebana mugende kabisa bakeneye ama video souvenir nyinshi ziri mu mashusho ni muri DD Studio niho twabarangira. Nimero yabo ni 07 8851 71 39 bari no kuri Instagram DD Studio 1 ubundi ukabona amafoto meza cyane. Babu yo wakoze DJ Mu wakoze cyane kabisa na Brenda n'abandi bose twabanye muri iki kiganiro kipe technique yose shara piso next time.